Oya, kuri ubu ngubu ntabwo ari icyo biri gusaba. Biri gusaba ko ikibuga cy'indege gikora gusa ku ndege zizaba ziri mu bikorwa byo kujya gukora ubutasi muri Uvira, hanyuma zigakomerezaho no kugenzura uko agahenge kubahirizwa. Rero i Doha ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10 2025 nibwo twasinye amasezerano yo gushyiraho agahenge. Nyamara ikibabaje, ako gahenge twasinye ntikigeze kubahirizwa, kubera ko ubwo buryo bwo kugenzura ko ako gahenge kubahirizwa ntabwo buhari. Nta nibyo mubona byakomeje muri wikendi y'itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri. Nanone twari dufite indi tsinda ry'abandi Doha, nyamara muri iryo tsinda ntabwo twari dufitemo MONUSCO, ntabwo twari dufitemo ICIRGL, ariyo noneho yagiye kwisuganyiriza i Livingstone muri Zambia, aho umujenerali wo muri Zambia bamushyizeho nk'umuntu ugomba kuyobora ingabo za ICIRGL. Rero aho.